Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushimiye Imana muri iki gitondo n'ubuntu Imana yatugiriye n'ubuntu Imana yakugiriye, ni ishimwe rikomeye, shima Imana, vuga ineza y'Imana, Imana yakurinze, Imana yabanye nawe muri ibi bicuku bya nijoro, hari benshi batambutse, hari benshi bavuye mu mwuka w'abazima, ariko wowe uracyahumeka umwuka w'abazima ndetse nawe bitagenze neza muri ibi bicuku bya nijoro, Imana yo mu ijuru igukomeze, Imana yo mu ijuru ikugirire neza, Data wo mu ijuru akwiteho mu izina rya Yesu Kristo. Hari ijambo dusanga mu Itangiriro ibice ni 30 umurongo wa 22, haravuga ngo Imana yibuka Rasheli iramwumvira, izibura inda ye, asama inda ibyara umuhungu, asama inda ibyara umuhungu, ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yozefu ati Uwiteka anyongereye undi muhungu. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana tuvuye ngo Imana yibuka Rasheli iramwumvira. Imana ishimwe. Izibura inda ye, asama inda ibyara umuhungu, aravuga ngo Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yozefu, Uwiteka amwongera undi muhungu. Amen. Imana ishimwe, haleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tubwiye ngo Rasheli yari umugore wari warabuze urubyaro, yari umugore ufite agahinda, yari umugore wahoraga nta byishimo afite, ariko yari afite ibyiringiro ko Imana hari ikizamukorera, yari afite ibyiringiro ko Imana izamutabara, yari afite ibyiringiro ko Imana izamukuraho igitutsi cy'abantu, ko Imana izamukuraho igisebo amaranye igihe. Reka nkubwire mama, Imana igukureho igisebo umaranye igihe. Papa, Imana igukureho igisebo umaranye igihe. Wa mukobwa we, wa musore we, Imana igukureho igisebo umaranye igihe. Imana ishimwe. Ngo Rasheli abone ineza y'Imana. Haleluya. Uyu munsi ubone ineza y'Imana. Igihe umaze uri mu gahinda, igihe umaze ubabaye wicaye ahantu, Imana yongere ikwibuke, yongere ikumve. Imana ishimwe. Ongera uyitakire, ongera usenge. Imana yacu irashoboye. Haleluya. Umuririmbyi yaririmbye ngo mu gusenga kwacu ngo kugera ku Mana cyane. Haleluya. Ngo kugafungura. Amen. Imana ifungure, Imana igufungurire inzira zari zifunze. Imana ishimwe. Imana igukureho umugambi mubi w'abadayimoni. Imana ishimwe. Ngo Imana yibuka Rasheli, ngo iramwumvira. Rega Rasheli yarasenze, nawe senga. Rega Rasheli yinginze Imana, nawe inginga Imana. Rega Rasheli yabaye imbere y'Imana, nawe inginga Imana. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana, ariko Imana ikumvire. Icya kabiri, Imana igukureho igitutsi. Icya gatatu, Imana ikumvire. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo Rasheli abone ineza y'Imana. Haleluya. Uyu munsi nawe ubone ineza y'Imana. Imana yongere ikwibuke. Imana yibuke abana bawe. Imana yibuke umuryango wawe. Imana yibuke bya bindi byose wakoze, kwa gufasha abantu, yongere ibyibuke, kwa gusengera abantu. Imana yongere ibyibuke, kwa kugira neza abantu. Imana yongere ibyibuke. Haleluya. Igukureho igitutsi, igukureho, haleluya, ya magambo yagukureho, wongere ubone neza y'Imana, wongere ubone, haleluya, wongere ubone ubutabazi bw'Imana ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Tugiye gusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko uyu mumama, uyu musore, uyu mukobwa umukuyeho igitutsi, ubumviye. Imana ishimwe. Uyu munsi bakubone, haleluya, babone amashimwe mu buzima bwabo. Ubumvire, ubumvire mu kazi, ubumvire mu mibereho yabo, ubumvire mu byo bakora, ubumvire mu mabizinesi yabo, ubumvire Mana, ubakureho igitutsi, ubibuke. Uyu munsi uyu mumama umwibuke, uyu mupapa umwibuke, uyu musore umwibuke. Numwibuka arabona ineza yawe. Urakoze kubumviye kandi wakuye igitutsi mu izina rya Yesu. Amen.